narasindaga sasaba nkamuhamagara nkamagara mabukwe ubwo ukuru muhungu wari ikigo rya nyingiranye mbashyizeho tatuwaje aha ku maboko aha nyine numva ko ngomba kuba umustari none nkangara nawe n'indangamuntu yanjye ndashima ara kimaze imyaka ibiri mu isakoshi itavamo n'indangamuntu warayisize narayigwatirizaga nayo kandi zuka zari zitarahenda nk'ubu ubwo numva ngo zaranahenze kandi wankumvaga nk'ikese yose ukuri nankwaga abakese abiri njyewe oya ndakwingiza cyane yego mani shaba byose saa saba nabaga amaze ikese yanjye irimo 12 ako nasindaga nkifata agatelefoni kanjye nagize imana wenda munsi banguriye nta nayigwatirije nkashyira no mu isuti umba babiyunga bambonye bakankurikira bakankubita umutego bakakoze mu ibere bayikuyemo barayijyanye narase baba batagufungiranye utashye ku mugabo izo gahunda zanyu z'abashakanye zarabaga ibyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV show mbifurije ikaze ndifurije amahoro y'Imana aho muherereye hose nyagasana akomeze abahire akomeze avive imirimo y'amaboko yanyu mbifurije rero ibihe byiza cyane uyu munsi twongeye kugira amahirwe twongeye kugirirwa umugisha wo kuba hari umuntu tugiye kuganira yabwana n'uwo mama mwiza turi buze kuza kungukiraho ndabyizeye Jamie tuguhaye ikaze cyane kuri Host TV show murakoze cyane umeze neza yego ndashima Imana bise bitonda cyane dusigaye twitonda yesu yarabikoze yesu yahageze byose biremera ni Jamie rero tugiye kuganira ku bantu bakonye ku nshuro ya mbere wabibwira gute Jamie nitwa Umuhoza Jamila mama ufite abana batanu n'umutware umva ari uko nuko mama w'abana batanu n'umutware Jamila tugiye kuganira umeze neza ariko yego nukuri meze neza urasa neza wambaye na neza nyine nk'umama w'abana batanu urakoze Jamila nk'umuntu dutangira uravuga ngo uravuze ngo Yesu yahageze ibintu byose biremera bigenda neza reka dutangire n'agasengesho gato utubanza turagize Imana yego witeka Imana rero kandi nk'agatuciye bugufi imbere y'amaso yawe duciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe turakwize ngo bane natwe turakwize ngo ubanze utweze udutunganye utweze umugabo wose watugaragayeho twavuze turacumura turatekereza turacumura twakoze ibyangwa n'amaso yawe ariko turakwize ngo wirengeze gukiranirwa kwacu kose uturebana amaso y'imbabazi ngire ngabo rode tugiye gutangira ikiganiro ntaba ari twavuga izina ryawe rihabwa icyubahiro ni ukuri mwuka wera yirukaganza ategeke mu mitima yacu tuvuge tuvugishijwe nawe dukore dukoreshejwe nawe ntaba ari twavuga izina ryawe rihabwa icyubahiro tubisabye tukwizeye kandi tukwinginga mu izina rya Yesu amen urakoze cyane Jamila iyo dutangiye turi mu biganza by'Imana tuba twizeye ko ibintu byose biri buze gusa yego ni ukuri mwuka wera abana natwe Jamila rero tujya kuganira afite inkuru y'ubuzima nayo ahantu mu by'ukuri ngomba kuza gutangirira nkubaze ngo byatangiriye hehe Jamila ubundi Jamila ryo ryatangiye gute ryavuye hehe cyangwa se inkuru y'ubuzima tuyitangire kuri Jamila tuyitangirire hehe Jamila nta kibazo Jamila nyine wumvishe Jamila kandi ukumva ni kuvuga ngo mu izina rya Yesu utarimo akabazo gakomeye cyane yego wacuro navukiye umuryango w'abasilamu ni bangita nyine Umuhoza Jamila uranyine nsanga wacara abasilamu yego niyo mpamvu nyine nitwa Jamila nkurera nyine mu muryango w'abasilamu ariko nyuma nyine umuntu amaze gukura agira amahitamo yiwe yego nzagusanga njye nyine ntabwo numva byumva neza njye aho mbyumva neza nuko byagenze kuba Jamila ari isanze kwa Yesu yego narwo ni urundi rugendo kuko nyine narasingaga njye buri wese ariko burya naje gusanga buri wese afite inzira y'Imana yamuteguriye yego niba uri umusilamu ukumva bibikurimo neza ubwo ntaho nyine Imana yagushyize niba numva njye bitandimo neza nkajya hano nkumva birimo neza ubwo ntaho yanteguriye ubu niko nsigaye mbyumva nibwo maze kubisobanukirwa neza yego buri wese mu itorero ryo ngo abo wejejwe muri ryo uba umusilamu ukize amahame y'idini ryawe nyine uba wejejwe muri iryo dini ryawe nanjye ntuncire urubanza ngo ndi kwa Yesu
mfite nanjye ukundi kuru nanjye ngomba kuba uwejejwe mu itorero ndimo kandi nkumva umutima wanjye uranyuzwe nkumva nyine nibyo nibyo buri wese ntagakwiye guciro ndi urubanza ahubwo yatumbira ibyo uri gukorana n'Imana yawe yo mu ijuru ntundebeho yego yego abari yo mbamufitanyeho urubanza yego mbamufitanye urubanza kuko buri wese buri Imana iramuzi twe tureba umuntu ukamurebera inyuma ariko Imana ireba imbere muri wa muntu imbere ikakumenya wese ubwo rero uri bana nayo neza ukora ibyo ugi gusaba gukora nanjye aho ndi nkuri bisabwa ibyo Imana isaba kugira ngo tuyikiramukire yego tubane nayo neza uko byumva nuwa niko bimeze niko bimeze niko bimeze kandi nda kushyigikiye nanjye ndabyumva kimwe nkawe hanyuma rero Jamil inkuru y'ubuzima bwawe ndikumva hari kumugani gutangirira hasi aho wavukiye uko ubuzima bwaje kuza gukomeza ahari ngira ngo ushaka kuza kudufasha kubasha kumenya kugihereza icyerekezo kugira ngo tuze kuza kugera neza kuko ya nibyo nibyo kintu buryo ugiye kukivuga gihera ku muzi ni koko n'igiti buryo ugira ngo kitazongera ushibuka ngo barandurana n'imizi imizi ewa n'imizi yaje kugera ukayivanamo neza hasi ikavamo aho ngaho rero uhereye hejuru ntabwo umuntu yamenya inzira y'urugendo rwawe kugeza kuri uyu munota kuri nyine njye navukiye mu basilamu nzagushaka nyine ndahava ariko ushaka umugabo none nawe umusilamu ariko nawe ntabwo yari yarinjiye idini ntabwo yabyumvaga neza nyine igihe abandi basibye twe tukirira usumva twaragendanaga nini n'amahame y'idini waba wagerageje ngo wabikoze ugasiba umunsi ejo bikakunanira cyane cyane burya naje gusanga umuntu asunikwa n'amasengesho iyo udasenga burya ni ukuri ntabwo ugira imbaraga ngo waba utasengaga ngo twinjire mu idini neza twige amahame y'idini dusenge ntabwo twari kubishobora nicyo cyatunaniraga kuri ibyo biza kwanga nyine bitubivamo twigira mu barokore wowe n'umugabo murabide muravuga kuti rwose twivemo twigira kwikirizwa hano muri Patmos aha ndagibuka no hano hambere nagiye ndu umusilamu barasenga nyine numvagana nabyumva neza ariko uko ngenda njyayo buri cyumweru twariga buri cyumweru icyumweru cya kabiri nibwo baduhagurukije nyine turivuga neza turarangiza bati mushaka kujya muri korari tujya nagiye no muri korari ngewe oya n'umugabo oya n'umugabo ntabwo njya muri korari kubera ko yari hanze ntabwo we yakundi yabonekaga rero njya muri korari yitwa Patmos kwaya Patmos kwaya rero nyijyamo ego ko ikintu cyaje kuba rero muri Patmos wose nakoze umurimo pe sana pasiteri arankunda pe ndabibonaga birimo nkaziruka nkagenda yaba ataraza yaturukaga kure nkafata igitabo cy'indirimbo abakristo bahageze nkabaririmbisha da imbere byari bikomeye ariko rero ubu ngo njya mbitekerezaho none se ubwo ubu rero umuntu ujya imbere y'itorero ntanabatijwe Narabatizwa ubu wambaye n'umurimo ntarabatizwa ariko ndetse bari bakwizeye bari banyizeye ariko urumva ko ahubwo Imana yari mfiteho umugambi shabamyizera mu murimo pe ubwo rero bibaho ngaho nzakugira nyine utubaza mu rugo reba mwaka umugabo dutandukana asiga iwabo nyine arigendera mu kunsiga rero sha byara nyine warabona umuntu mukunda nyumva nta kibazo akagusiga ugira akantu nubuca ari nk'inzi nkuyeho nanirwa kurya nanirwa kunywa none nari nuranye n'umuntu uri inshuti yanjye w'umumama w'umupolisi kazi turaganira ko nibagira gutubaza mu rugo ntihajya habura mutubazo tw'abantu babiri babana umwe yaravutse ukwe nawe waravutse ukwe mukaza guhuza imico itandukanye hari igihe rero byanga ya mico yanyu idahuza ngo bihure biranga nyine neza nuko ndagenda ndamureba ndamutekerereza n'umugabo yagiye n'iki arambwira ati rero ati si ubu nyine biramubabaza ariko arambwira ati rero inywere kano gacupa wari utaranywa ku nzoga nayinywagaho na mbere mu rugo ubwo hari abasilamu harimo abanywaga inzoga ntawe ujya ntinya kubivuga yego ntabwo bazanira amabuye kuko harimo abantu bose no mu bakristu dufite harimo abanywa inzoga
cyane no muri ADPR kandi ari n'imbere kuguhira nge ndamuzi ntagiye wo twavuye ku rusengero ari ku cyumweru tujya gusura umuntu w'inshuti yanjye nukuri tuhageze cyo cyarambabaje arangije arambyango avuye muri korali sinyivuze korali yavuye mu ntano yaravuye ari yizi yego aho abantu mu mama twarasangiraga ariko yamenye ko nakishijwe ngiye arambwira ati wowe ndakuzi ni koka undi ati ngiye wese ntubiza ati nzanira sikoro kandi ubwo umuntu umukristo ku cyumweru ngo avuye muri korali n'ukuri avuye kuririmba imbere y'Imana ndamureba arayinywa arayimara ngo ngiye ngo yarananiye ngo n'umugabo wanjye ngo ajye ayingurira amira rimwe amira rya kabiri ikintu cyarambabaje ntabwo nyembura kukivuga cyarambabaje cyarakubabaje disi none se kujya kubeshya ibyo rero nuko dusubira inyuma twari dutannye twari tunyanyagiye twari tugiye ahandi nuko nayinywagaho nyine mu rugo ukuntu badutumaga nk'inzoga wayizana bakuga ati fungura ugafungura ati banze somiwe utabizi nyine wowe wumvaga nyine ari uko umwana utaramenya ubwenge cyane cyangwa se umenya n'ubwenge ukabona ko bazinywa ukabona nta kibazo nyine wumva ko nta kibazo kunywa inzoga njibonera kweze numva kunywa inzoga nta kibazo kirimo ubwo arambwira ati rero ati nywere kano kayoga kuko uwo mugabo yashatse ntabwo yanywaga inzoga ahubwo yaje kuzinywa nyuma nyine nawe aho ibyo ntabwo mbijyamo cyane noneho arambwira ati fata ino nzoga uyivange na fanta turavanga urumva ntabwo nanago nanyumwaga cyane aho nshakiye umugabo ntabwo rongera kandi ubu ntabwo nanyumwaga cyane baranywaga bakagusigira nk'igice kigeze nk'ahantu ati kima nyine bakagusigira ukabupfundu yindi mujye ari kwiba akagusigira kandi ko hasi kandi bavuga ngo kabyara umuhungu yego badusigiraga akagotomenye ubuku ngumva nyine ako ngumva biranarura burya ntabwo nibiryohe iyo kinywa ntabwo umva biryoshye nuko vanga na fanta shatu ngo icupa rya tumwe rya kabiri tumwe rya twaranyweye pe numva none apetirage namaze nk'icyumweru ntarya nta kintu kira mu nda warababaye iyi numva ntabasha kurya nkarara ngenda ijoro nkazenguruka karitsi wacu saa cyenda cyangwa saa kumi nkajya mu nzu nkaryama yego ubwo rero niyo mugabo utari dutekereza ibintu byinshi dutekereza umugore baryamanye tekereza bya bindi gahunda yawe nawe ugahita ubona n'ibyo ari ku bandi mbese bikagutusha yego yego nuko ndayinywa ndarya mbona ndariye numva ubuzima nubwo naraye nishimye iryo joro iryo joro haramubiri yewe naraye nishimye ndasinzira ndavuga ni ubuzima ubundi ni ubungubu ntabwo nzongera kutanywa kayoga naho natangiye kwinywera inzoga urabona natangiye muri izi ebyiri eshatu none arambwira tujye uza twigendere baba bafite gahunda bafite umugabo we rwose bakundana bakunda kwisohokera ubwo bashyize muri gahunda ntibongere kunsiga tukagenda tukinywera sha nkataha mu gitondo tugataha mu gitondo mutahanye wumva ubuzima nubwo yego kandi ubwo ntumbaze nari mfite abana babiri ngo ntibyandebaga aho nabasize banganaga bate bari batoye umwe yigaga mu wa kabiri undi yiga muri garidiyene iyi ni ubwo yaratangiye garidiyene twari uduhinja bose bari batoye twari dutoye ariko nyine wumva sha nuko igihe ugira ibikomere bigatumera nk'umusazi ntunatekereze ku buzima bw'abandi nyine wowe ukirebaho ukabona ibya sinzi njye ubu nibwo njya mbitekereza nkibaza niba natekereza ubu ntaratekerezaga nuzi ruta butekereza ugafata abantu bantu ukabasiga mu nzu nta muntu bari kumwe yego disiyo wenda niba wakoze ishyano wabatekeye umaze kubatekera ubohereza ku ishuri bavuye ku ishuri baza bararya ibindi ntibikureba ugurahita wigurukira ujye kwinywera sharosi ngiye kubeshya naho natangiriye kwibera umusinzi bakamamagara nkagenda baza no kwimuka ariko bimuka nyine nanjye gahunda ari yayindi ntawe n'ubundi warakora ari yucupa warafatiye narafatiyeho kandi nabonye n'izindi nshuti babandi bimutse bajya baza bakamamagara batamamagara nkamagarwa n'abandi bandi tukajya tuhagashya sha narazinyweye pe umenye ko ubugiye bose nabigeze mfite imyaka 25 nari nkiri muto warukiri muto nari muto pe wari muto nari muto ubwo nibwo nahise niyongoza nabwo se ubundi umugabo n'undi aragiye aransize iba nsize ubundi kumbona nta gahunda ato mpita bamagara umuntu ubwo numva ko ngomba kuba umusitari noneho nkatwika agakongoka nta bindi nishingikirijeho n'ubundi nta mugabo mfite ndi jyenyine ngomba kuhatwika ari nka umusitari numva ko ngomba gushyiraho tatuwaje mu bitaro direde
Oya. Nashizeho dread. Warafite dread. Ego zigeze ku kibuno. Nazambaye ejo bundi ngijijwe. Eh, dread zigeze ku kibuno. Mbashyizeho tatuwaje. Aha ku maboko. Maboko yego nayo yonye. Nyine numva ko ngomba kuba umustari. None nkangara nawe. Best ari nkawe rugiye mwihanga. Eh, nkamuga numva none nayo ngiye kuba kwigira mwiza. Nawe nyine ajya mbona noneho muca amazi. Ubwo ariyo gahunda. Shitani zuko nashukana nabi. Atajya mbona andebe yee. Ajya mbona. Muca amazi noneho abone no kuyansiza nkaba mwiza. Ayiwe byahese disi mana y'umwijuru. Nubi. Nyine ubwo buzima nawe bwatangiriye bwo kwibera umusinzi. Naho dateye byatangiriye nuko nyine numva ko ngomba kunywa. Ibere umusinzi ubwo aho nabaga nahabaye imyaka 8 nyine ataragaruka. Uri muri ubwo buzima. Eh ndi muri ubwo buzima. Ubwo buzima ariko niberagamo. Ubwo ariko ubwo uri kumva ko nubundi yagiye ngoma muri ya Patmos. Ariko ya Patmos noneho nyigomamo nkigira nkigira. Mbarumbwe ko ya Patmos wari ukinyiririmba. Ya Patmos wari ririmba ndamo yi. Nyine urumva nakomeje nyiririmba. Ako mukirimba nkarimba mu nyine ndi umusinzi. Batabizi. Ntabwo bari babizi. Yababa we. Harara hano. Bahita maze no kuhibagirwa hano Nyabugogo nyine hari akabyiniro yego ntabwo nzi kumva kitwa Kanyabugogo pe Ragazere eh niko kitwaga eh hari muri Ragazere twagaragaze tukajya muri Ragazere none ko twaririmbanaga tukarara tuce ku muziki tunywa amabyeri ubwo twavuye muri repetition kuwa gatandatu tugomba kuzaririmba ejo saa yine yababa sibyo turaye muri puwad yego saa 11 turataye turyamyeho turabyutse turaborosheje turi yindimo tukajya ku murimo w'Imana naza je muno n'umurabo na nose nta muno nase niko nta muno ngeze se kuturega bari abantu ndabazi bise ngo ni nzoga utayumvisha inzoga ayewe ariko burya cyo zaba cyo muragenda n'ukuri Imana nifite umugambi kuva kera. Uzi ko icyo kintu cyanciriye urubanza ngiyewe n'umwuka yari aranyisagiye. Numva micira urubanza. Ndagusubiza tuba tuva kubyina mu kabyiniro tujye imbere y'Imana. Nge ni inyimana. Naragiye negera umushumbanye ndabimubwira. Ubugira uti iki? Ntambwe. Utege urukumbona. Mushumba. Nabonye kuguma kubeshya ntabishobora. Narakishijwe ku nzoga zararaniye kuzireka. Ati cyane ati nibyo atuburyo urangwa n'indamu ariko abandi sinabavuga n'ibyandebaga ibyaha nibuze ku giti cyanjye kuko ni ngero bifatiye umwanzuro ndabwo ngiye rero indamu nkana na mu kabyiniro haza ku ruhimbi rero mbonye imana azahankubitira rero ndabiretse ati byo kuza kuri banga ni ndabiretse ati si wahoshe nka gusengera ati nkane rwose ntako ntagize byaranze rero singiye kujya mbeshya ndabiretse Niza mushobozwa nza gusenga bisanzwe nuko nasezeye Patmos. Apoza ahubwo ati igende. Yambwiye ko tugeze no kujya duhura nyuma. Ndikugana mukuru wangira ati Jamil usko nari umwana mwiza. Ati ni umwana mwiza atari ku ikibazo ni inzoga zaramunaniye kuzireka. Iyi mbese inzoga zari ikibazo. Sha inzoga zageze ibi kibazo. Yego. Uzi ko umukintu uzi ngo ni imikino kakikwegera kikakuba mukuru ni keneza neza ku buryo numvaga sinamaraga umunsi nanyweye ibyanabagaho niyo nabaga navuze ngo ndazara izinyishiriwe ryamye abapampe banje baramamagaraga batizikizwa n'izindi ati cupa rikizwa n'irindi gwino gwino risome irya kabiri rwabumaze gukira ukabura byutse nkaba ndabyutse ndagiye nageze aho amaso yange iswa yabaye umutuko nka karaka aba umutuko gurike umutuko kuburyo mu rugo abandi bagaho kavanga ko sibwo nturwaye ndibuka mukuru yinzwe guhura ngiye kumureba aho yaraparitse ngiye kumusanga ngiye kumusuza ahita ndi barambira tumva ati atwemasa warasate karugo nago nayo muri hangofa atuzaje kwivuza yarabizi ko ngwizo kana naramunaniye byaramuyobeye nawe nabwo ibyo byaramuyobeye yego cyarafite agahinda nawe karamwishe akabyifata abana nkagira nkaba musigirayo amara iminsi ibiri ntaragaruka akakwicaza akakugira inama iyi yarambwiraga ati se waziretse cyangwa se ukajya unywa kamwe cyangwa ukakanywera mu rugo nshya ni ndabiretse ntabwo nzongera
nahoraga muri ntago nzongera gacya mu gitondo akumva ngo nagiye ubu aha kakanya ndashima imana ko telefone yagiye kuzuza imyaka ibiri itaramva mu ntoki ntabwo nayitungaga najyaga kunywa n'amafaranga afite wenda nta n'umuntu wampamagaye nkagera nkanywa we mu warabona umuntu ujya kwicara nta n'igiceri cy'atanu afite akicara mu kabari akanywa akagira ngo yaziranguye nkazinywa namara kumva amazi nkamugani rero ngiye kukuzanira amafaranga yawe gufashe ino telefone buyibitse urayimanyazanye telefone yanjye ntiyabagaho aho nashima Imana ko ngiye kumara rwose imyaka ibiri telefone yanjye itava ku murongo ubwo ndabona abaganzi ko nakoze amakosa nasinze kandi nabwiye ko nazongera nayikuragaho yatamamagara ambwira ibintu byinshi kandi nisindiye nifite na hangover we wenda nta niyo mfite telefone ntiyayibonaga n'indangamuntu yanjye ndashima Imana ko imaze imyaka ibiri mu isakoshi itavamo n'indangamuntu warayisize narayigwatirizaga nayo nabwira nta mpamvu yo kugira inyota mfite telefone yanjye n'indangamuntu gute se hamwe uyu munsi nagenda nawe nsigaye irangamuntu ejo najya kunyotanya n'insige telefone nari ngeze ahantu habi ku buryo nageze ahantu numva yuko ngomba kugenda nkanywa banareba nabi nkigendera ntabwo wagukubitiragamo nshyira mu rugero nkubitiramo kuko sinigeze njya mu kabari ntazi nanyweraga muri karitsiye ahantu bakuzi ahantu banzi ku buryo avuga tepu niba yagiye arayazana ntacyo ariko nanjye nayabona nkahita njya njyana nkayabashyira kuko nkazi ko iyi ngwa agasingira y'icyaka ishaje utazamfata nanone nkabura wowe narabishyura seri ya mbere ari ukwishyura ubwo rubwo buzima urumva nababayemo gutyo aho hantu uhamara imyaka umunani uhamara imyaka umunani mazemo nk'imyaka ine nabonye nyine ko ibintu birangiye nza kwikundanira n'undi muntu ku ruhande wari uzi ibyanjye ukuzi neza uzi byose yaratuye aho muri karitsiye iwacu nyine anyumva abyumva wenda cyakanagira ate tuza kwikundanira nyine ati uzaze tubane nkajya mwanirwa numvaga nta gahunda ko bashaka umugabo tekerezaga ibintu nabuye nabyo nkumva nta gahunda nta rukundo namugirira ngo ngiye kumutekera nugere mwubahe n'ibintu byambayeho nkumva hoya nuko mbaho ariko nyine hamwe n'imana wenda n'ubuzi burya imana iba ifite ibintu iba yaraduteguriye twe tutabizi iturebera imbere cyane twe tureba hafi ikareba kureba ubwo nza kubyumva nyine ariko nawe ntabwo tuzaba twikundanira nyine nacyo unyemurire ibibazo umfashe kubana n'abana banjye nyine ubamfashe ariko ibintu byo kubana hoya uzategereza papa babanze z'abatware nuko ntegereza mbonye imyaka umunani ishize ari n'umusore ndavugane rero ntabwo ibintu azabivamo papa wabigeze ubwo nyine uwo mugabo wanjye mukuru bari baranamufunze baramufunguye araza arambwira ati rero ati ngenje kwirirera abana banjye isaba nta kibazo ko nunamaze kwikundana na wa wundi isaba nta kibazo nyandikira urupapuro ko ari byo bikuzanye noneho njye nigendere njye nagomba kugenda nkava ahantu njye nkagenda ariko n'ubundi bintu byanjye bikenewe namaze kubijyana cyane navuga n'ubundi bikubise gato mpita nigendere iby'ibanze byari byaragiye nuko nyine nsigira abana ndigendera njya kuri uwo mugabo wanjye nza gutwita nyine gutwitira ariko nshyamara inzoga nimbi koko uzi yuko singize imana n'imaye umugabo wa mugabo mushyira ahubwo bya bikomere byanjye nawe njya kumukomeretsa ndetse urabona umugore utwite akagenda agiye kwipimisha akagenda saa moya za mu gitondo agaruka saa munani z'ijoro n'indi igeze aha oya n'icupa ryamugeze ryamwishe mbabarira arihangana ndabyara bibuka najya gukingiza nkagenda nkazahene nkazana uruhinja saa munani z'ijoro n'ubundi wasinze nasinze umugabo ari aho ngaho ari aho mu rugo arindiriye madamu ko ari buhari yandindire ku nkomanga agakingura
uko bibaho mbyara umwana wa mbere n'uwa kabiri biri gutyo babandi nabo bibangombwa ko bangarukira abandi babiri byabaye ngo ko bagaruka mu rugo nabo ubwo urumva yari kubanderera ajya kwinywera abandi banye nabamusigiye nkamusigira nabi yobaye mu nicara nkatekereza ko se nige nari mfite ubwenge nari umusazi njye ubu nibwo nicara nkabitekereza nuko nukabona umuntu ufite ikibazo mw'icyo ngicyo harya afite ikibazo ubwe yego wowe ukagira wowe ukamubona mu yindi shusho nyamara afite ikibazo yego pe yego ubu rero ikintu maze kubona ubu umuntu mbonye umeze gutyo namusanga nkamuganiriza nkamenya ikibazo afite kubera yuko si we kuko naje gusanga ntagaba ari we abarwaye ararwaye umuntu uzabona yasinda cyane ukana n'umudamu ariko ukana ari gusinda nkuko nasindaga niwite kubana niwite ko ufite urugo niwite ntunatekereze ngo ufite umugabo yego vraiment suka rigena nagiye najyaga mukora ingamba n'iminsi itatu waratambwire n'ukuri iminsi itatu tarataha itatu umugabo ari mu rugo ari mu rugo n'abana abo banje babiri namusigiye nabe babiri sintekereze ngo ufite umwana wanjye w'umukobwa n'umuhungu namusigiye n'uwo muhungu n'umukobwa namusigiye ibyo ntibyandebaga sinzi ngo barajya kwiga abo bana mbese ubwo mbese ubu ntiwabimba sinzi ko mba ntekereza natekerezaga icyo gihe sha aba muri ubwo buzima bubamo gutyo abo bamatyo nkaba uramwandikira impapuro zibubwira iki ko ntazongera ngewe umwaza jamira tariki y'uyu munsi nanditse ko nazasubira mu kabari nkasinye ukanasinye nkamuhereza urupapuro utari rwose mfite akarukamisa akagenda akashyiramo ndakubabariye ariko akubwira tugakomeza ubuzima mwihangana icyumweru cyashyiramo ngenda mbese yonganaga icyumweru kimwe icyonyine asubira kunywa yaza yakumva bati none hari hari hirya ari no guceza rero burya ajya burya ntabwo ari ukugwa ari guceza umuziki awumereye nabi arawugeza hariya hafi yego sha gusa ndashima imana ko bisigaye nambara nk'umubyeyi nambaraga kola oya bishyo cyane kuri nari mbyibuye reba rero nakubisemo kora nawe niyinda n'agasengeri n'ikibuno n'isengeri ubundi kuri ba ngombwa kuba umusitari tatuwaje zanjye zigomba kugaragara nafata ikirahure gutya ndi kunywa izazi ikagaragara nabwo nambaye afite amarisha yanjye amatwi yarapfumuye yose na kakandi ko hejuru kariho akandi kahere na karere nambaye amashanyarazi yanjye yanditseho jamira oya nambaye amameta yanjye y'amarisha ufite direde zanjye zigera ku kibuno ubundi yaza kubaga ari ibyo ari ibyo baba we sinekereza iby'umugabo sinekereza iby'abana ntibyandebaga nuko ntabwo nabitekereza nta kintu kimwe mu mutwe nta kintu wabaga ubitekereza nta kintu ubu ndashima imana ko maze imyaka ibiri ndi umubyeyi yesu ubu imyaka ibiri irashize ndi umubyeyi kandi maze imyaka maze none se makuru yose hamwe iteranyije kuva ku myaka 21 nshatse umugabo kuva ku myaka 21 nshatse umugabo none kuri mirongo ubu nibwo imyaka ibiri nibwo ndumvamaze imyaka ibiri mbona ko nabyaye nkamenya ngo ujya kwiga arajya kwiga aze murebe ko iniforume ejo azajya ku ishuri ameze neza menye ngo udusuve twabo turafuze udusogisi turafuze inkweto zirahanaguye bafite uwo muwaka sinari nzi ko bagira uwo muwaka ibyo nta kintu byari bikubwiye nari mbizi watunyerekanye nari mbizi ayiwe noneho byaje nyine umugabo byageze aho sharo byageze aho biba too much yego uzi ko nafashe ibihumbi icumi njya mu kabari mu gitondo mu masaha atatu byari saa saba byari ibihumbi icumi bishize ariko byose nangwaga njyenyine watambukaga wese nkabona asetse neza ngo ni ngwino baguhe agacupa yicarire hano twigana rero ngo mukaba ufite umuruto uganira ugasanga imeze rose ye ninjye kiwongoze ariho wowe wayoboye ninjye uyoboye aho ugati jamira jamira barankundaga ariko burya nta rukundo rwo mu kabari uzagira ikibazo ubwo uzamenya inshuti z'akabari izo ari zo zose buri wese ntabwo mpande ushaka byose ni ukwitaba ubugira imana
ayiwe kandi menye ko ufite ikibazo ariko mbere abagore abagabo bate hagira uvuga kuri mabuja mwereke barabaye mabuja kwera kuba kubita umusingo ko kuri kwita umusingo ndi no kugura ariko uri no kugura kashizemo umvaza na kandi wewe ufashe no telefone ni giri kuvugana na nange nige tuvugana hari undi muntu rebana wewe ufata no telefone weza na hano tumwe yumvira ubwo buzima watukaye mu bicu bisatanu byari bishize satanu byari bishize nabitanye saa 2 saa 6 gutyo saa 7 byari bishize kandi zuka saa 6 araheda nk'ubu ubwo numva ngo zaranahenze ahubwo imana yagize neza none ari kuzashyira ingutiya ku mutwe kubera yuko nyina waga makeze kandi umungo noneho ibyerimwe iyo nanwagiragura icyatanu wawangiheza nabaga nabanje kunywa gatana gatana bana bivuze ngo ngasikoro y'icyatsi mari iri kugura icyatanu gatana ngo ni icyabiri ubwo icyese nangahe kandi wankumuga nk'icyese yose kuko nabaga bacyese abiri ngewe oya ndakwingiza yego mani sha byose sasa bana baga amazi icyese yangi iri mu 12 isasa baza mawu sasa ba ubundi mugajyaga mu kazi mu gitondo samaranye nkaba ndagiye mu kanje iposha yasize nkaba ryo meraho ibyo abantu byo bari burya nibyo ntabwo byanderaga ko bari bakigagara ide nabo be bato nkagenda nkabacyura nkatuma umupampe wajya akajya kubazana ku ishuri tukirirwana mu kabari n'abantu mugice hari abo bugure nk'irindaza na fanta cyangwa utuji none nyine ako kabari bamugeburira na kabari ibiryo sase akibuka ko abana basa baraho akatugaburira tukabaho bese gende ngabonda gute natwabwo ni duceze oya ndakwinginze ubwire ko mana we komana kuvuga ceza nabwo bugaceza yi bugaceza mukabari muko ya baba we nyumvira urwo rwego umuntu abagerageze Yesu we kujya mbitekereza mu mbaga inda karanyishe nyine ariko ubwo biraba bifite impamvu byaciyeho kuriya umaze kubona ko ari impamvu hacyo ni kitagira impamvu buri kintu cyose kikubayeho gibanya ngo ari impamvu yacyo ahubwo izitondo irebe inyuma nyine imbere igiye bizayo bizagerera nibwo uzamenya impamvu icyo yaribereye yego shaka bya bajura bancunze ako nasendaga nkifata agatelefone kanjye nagize imana wenda munsi banguriye nta nayigwatirije nkashyira no mwisuti umba babiyunga bambonye bakankuri cyaka nkubita umutego bakakoze mwibere bayikuyemo barayijyanye ugasigara ubandaga batandira nkaguruka vuze ngo bamfatire ninde bagufatira sizo saa wajyagaye ninde muntu nakwitaye ninde kwitaye izo saa umugore uri umuntu umugore uzenguruka mu none he defu ikibazo ni yakaritse banakuzima bazi ko ufite abana ufite umugabo wamutaye wagiye kunywa ngo gusakuza ngo bakubye telefone bagumvaga abana gukubita abantu bose bumiwe yoka iwacu bari barumiwe nagira ikibazo najya kuvuga ikibazo mu nteko batubwo ni wanyweye ntanyweye nyine batubwiye hari nta muntu wumvaga ikibazo cyawe gusinda ni ikibazo kuba umusinzi waba uri umugabo waba uri umugore nta gaciro uba ufite umusinzi ushaka kunywa gake abantu bishobokera ntacyo bibatwaye rwose ntabwo ari akabasha gukontorora ugashobora kubikoye gukontorora izo nzoga zawe ngira ntabwo byari kuvamo nanywaga imwe ahubwo nkaba ari bwo nsazi ibisazi byose bigasa bikavaye uzi ko umugabo yageze aho ngiye waravuga ati rero amaherezo niba arabamugiriye inama ati ngiye kujya ngurira ikese mu nzu hano ntakihingurira ati rwose sinzongera kwa yarayinguriraga nkihangana ko ndi jyenyine yazaga saa esheshatu zashize kandi ubwo inyoko atabaga ikinyishe ndabonaga ntibuyinywe umunsi umwe nkavuga nasa nka nayimaze biba bikibazo ntabwo dutaratu nkamubeshya ngo haje abashyitsi ndabaha utabashyitsi baje ati wahora ni nuzi ukuntu basuye di basanze ndi kunywa agacupa nibwo nyine nabahayeho njye wasinywe ngenyine kugira ngo tanyine atabona ko ndi umwuka kandi wabaga wize n'ubundi yarandebaga buriya akavuga ati ndabizi ko ari wazinyweye ejo agasanga ikese yashyirwa se waza urwo rugo rwazubakwa iyo kese ibihumbi icumi ya buri minsi ibiri uri buhahe n'izindi nshingano z'urugo wazabivamo kuko urumva umuntu unywa gutyo we ntari ikintu akora none mu rugo se nicaye mu rugo wicaye mu rugo ntengamaye nkakora ibyo ngomba gukora ahubwo nkarangiza nkajya kwicara akarore kanjye ni
icupa ryawe icupa ryawe mvu buzima nubwo ubundi ugaseka kamera none nagezaho barazanzo kanazo ntago bivamo afata nkenye nkashyira mu gikapu nkajya mu kabaye azijyanaye zajya kese mugabo yaguze azivandamo nkazijyana mu kabaye azanyiri kabaye nizifatura jyumwe zanjye ariko ndicarire hano niyumvira inkuru zashira nkikopesha ngandi wasize kandi mu rugo ziriyo Ariko ziko bagezaho aranyizera ariko ziko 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 ariko ziko
nayo ngo bamwire ubwo se nakujyana muri izo gahunda wifite ninyo tushaka kwinkura ubwo mereza ni inkwera ndika ibyo wandika ndika ibyo wandika ibyo ntibindora ibindora ubwo buryo cyaba baba we ubwo mugaba ba muri ubwo buzima muko icyo gero none sasa ubundi wanyweraga wakuye kutakoraga nago nakoraga ariko usuko nageze nkajya ngurisha imyenda yanjye oya ndakufite nageze nkajya nyugurisha Sharuma majya kuyigura akayifata kongera uti cyane ashira mu gikapu ahita mereza umuntu akayimushyira agatamamaga kuri telefone tukavugana ibiciro akamuha amafaranga akanzanira kigira mu kabari cyangwa turunda kwa ngundo waho gasagura nkaturunda tukabara kugira bitanu nkavuga no ke nabwiye ko iyi rese passe nayibonye nyinjiza mu kabari nibimaze kwinjira musaba buru muri kugurira iyo ni rese passe iyi rese passe ndoki ufite ngicupa rimwe ubufite resepa sitiki ubundi yabari itiki ati resepa ndayibonye resepa sinaga nayibonye bitanu ubwo navagamo nabaye naboriwe cyangwa nararamo kuri gitanu cyane abandi barimo bakagenda bibwira cyane ko nabaga bishimiye ko mana nyagasani cyane nkabacereza ukabacereza abakubitira umuziki aho kwane bintu nibiki koko none atangiye kwitekerezaho awe nahangeze noneho none se wabyukaga waratahaga narabyukaga rimwe duha dufite tude dufaranga twa tujya gukara mu maso ntitujye kwikarabira mu maso tukisubira mu kabari tukajya kwinywera baba we cyane abana yafite nkabyuka nkatajya mu rugo nkasanga n'umugabo yagiye nkazindukaga nkaguma nyine mu rugo yaza agasanga ndi mu rugo nkagira isoni nkagera nkapfukama nkamusemba basi nkujya nkandika urupapuro kwa dufite impapuro nka registre yose wajyaga nk'impapuro wanditse nubwo ari ushobora kuba none nakoraga akantu gataka ndavuga ngo zirasi impapuro uyu mumureke ntagazareka inzoga ati dore impapuro buri gihe yarangiye ati zisi impapuro ati nta rupapuro zojya kumwandikisha yageze arasinya ese niba wakubwiraga ngo uzade yatangiye nyandikira kutazongera umugabo wanjye yari azi ubwenge ubwo atarazi urajya nandika ntazi ibyo arimo ugashe ukanasinya sha ubwo njya mbitekereza yari afite ingingo nyinshi imurengera izi kurengera udashobora kurandura yari afite ingingo imurengera izi mpapuro se waziyandikiye ubwo iyo saa saba rero nakubwiraga amafaranga barashize mpita akabundi shyirirwa amafaranga gute dufite ibikoresho byo mu nzu mpita mbaza uwo muntu wacuruzaga nta muntu muzanye kiruhura ugura ibintu byakoze ati ndamuzi abaramuhamagaye abaraje ni genda mu rugo uhere kuri salo saramanje televiziyo frigo gaze mbese urebe ibyo ugura araza ati byose ndabibonye ati ariko se amafaranga ko ari menshi ati reka tumenye yari afite nakeze ko yari afite umukiriya aho ari wa saramanje ati ariko tuvuga niriya saramanje rero urabona saramanje y'intebe zirindwi bagurisha ibihumbi 25 ndakwinginze urayitanga kuri 25 mili yesu namwanigenda wikorera ujyana atari gucyaka aragenda arazijyana amaze kuzijyana umwana wo mu rugo nabimenye ejo bundi ko ari umukobwa wanjye wahise andaburiza yahise wawe ati noneho yasaze ati nutinda gato usanga ibiryo mu nzu byose bishize umugabo sinzi aho yari ariko ngenda nibire mu kabari se nanakavuyemo buryo akomeje rimwe zari bazinzaniye we wari uyicaranye nyicaranye n'undi kuvuga nti cupa zana hano ni nkwire mereza we mereza ifaranga nari wowe sharo barayijyana iyo wasinze rero bumva ntacyo bikubwiye ariko zizagushiremo wa
utekereza icyo wakoze ukibaza naho uri bunyure n'umuntu muri birebana umugabo yaraje bigenda bite yaraje ahita afunga inzu ibintu byanjye tabisora hanze abijyana mu nzu yo hanze atuba atangiye kunza asanga n'inzu yayiriye arangije mu gitondo naraye ahose ngewe ufite 25 zanjye wale mukabari paka none afite passport ntabwo ari se passport none ufite passport ntabwo ari se passport ari passport nafite kujya aho nshaka ubwo nahise njya Nyamirambo kunywera za vene zanjye aza zisigara ivene gitanu cyari cyavuye ajyanye n'umwana wo mubyara wanjye tuba tugiye kwinywera aho ngaho atashye mu gitondo Sharo saa sita ko nahise njya mu rugo ndaryama iwacu iwacu mu rugo wanjye kwa musaza wanjye ndaryama saa sita zigeze ibaza ko namwatse senkisi ari gutega moto za vene zari zashize zashize nyine nariye se abo timpereza aho ngaho iyo nabaga nkweye abiri ntabwo naryaga burya uso nageze aho najya fata ikirahure gutya ngiye kuborosa mu gitondo nkasusumira nari ngiye gukora kuri mana ndegeye habura gato ngo mpfe ndayishima no kuri yageze neza yarandokoye pe ubwo uzi ko ibyo bihumbi makumyabiri atatu byashize ndatahanye ni saa sita mpita mbona n'umwana agiye kuzana abana ndetse kwa nyirahari atarahari ati ngwino nta kibazo yuye ngo yahamagaye mu rugo avuga ko atari bunyingurire ariko nyine ninjirana n'abana bavuye ku ishuri abana bari barabaye ba mama barabaye ibindi ba papa ibaze umugabo ajyaga mu kazi mu gitondo agataha akazi agatekera abana saa sita bakajya kubazana ku ishuri akaba aryamisha akongera akasubira mu kazi akujya akaza guhangana n'ibya nimugoroba nta nubwo ari umugore urenze kuba ari mu ari umugore se nari mpari gusa twabwo yari afite umugore we nicyo nyavuga hari igihe ubona umuntu gutya ukajya nawe ukabona arahari ko burya ntabwo abahari kandi nawe utabizi ko adahari muri icyo gihe harimo akabona ibyo akora nyine nibyo ukomeza niko bigomba kugenda kuko njye mbona ngiraga inama numvaga na mwanzi nkavuga ni bashyigikira umugabo kandi njye mbanda umunyamafuti nka mu rugo rwaba tukagana niba mushyigikira uriya mugabo ibintu yankorera abantu yajyanye mu gikoni sharo icyo kibahima cyaravaga waragiye gusanga imyenda yose iri hanze yayishyize mu kibahima muri iyo nzu arambwira ati rero gahunda uko riteye igumera n'ubusinzi bwawe nakuya mbere n'imfura avuze ati nacyo nikigume mu bana bacyo kuko iyo abishaka aba yaranyirukanye yari afite inkingo zimurengera impapuro nari nanditse nk'ijana na karitsiye yari ibizi bavuga turiya mugabo yaragowe umugore w'umusinzi nk'uriya ati ngewe se nabana nawe bakora uziko uzi kwicara n'iwanyu noneho bakajya bavuga ati ariko ubundi nyanya niwe ufite ikibazo icyo kibazo gifitwe n'uriya mugabo we ni gute ubona n'umugore umeze kuri kandi ari iwacu wumva hari ibyari bigeze hari abavandimwe bange ahubwo bakabona niba ufite ikibazo utari muzima kubana n'uwo mugore ariko burya byose imana ifiteho umugambi naje gusanga ari umugambi w'imana ikavuga iti nzamuhindura ku by'ubuzima nzamuhindura akicaye mu bana be ari kumwe n'umugabo we ariko abandi ntibabimenye bakarebera mu byaho hafi batazi ikintu cy'imana kuko nageze aho icyo gihe imvura iragwa we iragwa haradudubiza kuko nk'imuri imyenda nkabona aho yishyize bikongera kikava yiryamiye mu nzu sha aryamye nagira ndamukomangira ntabwo nari nangwe nari mu nzu rimeze nk'iminsi itatu uri kwitekerezaho ndavuga nese ubu hano hose hafa basi washyiriho amabati mazima abandi barujya arakinga ntihagire ikintu akubwira mpfu mushi nkumva namukubita umuhinzi nkabona niwe mubi nabona ko ari umugome ari mubi we mbega umugabo mubi we namara gusinda nkabwira abantu ukuntu mfite umugabo mubi ari mavuma naje no kwinywera ati njyana abagabo baramuhuye ni mubi ahubwo nzaniyahura nziyahura n'abana be mbice kugira ngo ngire amahoro nawe agire amahoro rero byageze aho nari mfite gahunda yo kujya kwiyahurana n'abana banjye mbona abantu banyanga umugabo anyanga no mu rugo banyanga ko mu rugo bageze bazi bavuga ati mwajya mutubwira ibintu bye ntabyo dukeneye kumva naramuhannye yaranze byarananiranye uzi ko muri kovide mu rugo bigeze kumbwira ngo nijye ahantu uziko nta muntu wari ukimo amafaranga no mu rugo bari bazi ko ari kunywera nta yandi n'undi mumaro nayo amaze barambwira tujye kuri botike numara kujya kuri botike ufate ibyo ukeneye byose batubwire twohereze amafaranga kuri telefone nabuze kubwira umucuruzi nayo ibishyimbo ntuyashyireho nyine ntubishyiremo ubishyireho ariko bayaguha uyambe arampakirira nayo ije mbanza kunyura ahantu njya kumira icupa muri gobyore nyine muri kovide ahantu twaziguheraga baza kujya kuziritura
ngo nakucyura bya bintu nakucyura bya bintu shapese byari bikabije ba muri cyo kibahima cyo kibahima sha kiva nyine kiranesa habamo ibinize kurwaza abana bose bose barwara marara tujya mu bitaro kubera imbeho kwamibu bikimiza abantu batameze neza sha nawe yararariye umwanda yabaza ati ibyo biramureba ati ibyo biramureba muri mukuru adahinduka nibindeba biramurora ishari yamaze kumpaga nawe pe yari yaranduwe rwose akora afite rezo se kubabana n'umuntu kuva mwabana kugeza icyo gihe ateka bira tubona adahinduka yego ari kibazo gikomeye umwari mu nyaka gasunduko tubanye ngahe se ubu ngubu tubana mu nzu tubana tumanye imyaka icyenda kandi umaze imyaka ibiri yonyine ubaye umuntu eh ngabe base imyaka yose na imyaka irindwi ari muri ibyo ari muri ibyo bintu niba nakize nakize uyu munsi ahubwo se niba bavuga ko amurozi nakize uyu munsi burawe ndafite ibyo bavugaga ntago nabimenye ukurumba nyine umuntu wese ashaka kwibaza ati atura mugore afite ukuntu eh cyane kuko ntago wibaza ko umugabo abyahangana ibyo bintu nta n'uwo ntago umuntu ushaka kubyumva eh yego umugabo mukuru wanjye yaravugaga ati ngiye ariko umugore nkurana namwica burya kure kwimana ati nkurira rwose wapi bakibaza ahubwo ukuntu wateye nibyo kandi n'ikintu namukundiye ahubwo ndanamushimira yego disi n'abo bana banjye yagumye arabarera nyine yego arabakuma kuma nyina ni igisinzi cyagiye ariko byibuze reka mbafatira ibaza ko no muhungu wanjye nubwo nabaga nagiye gusinda byuka akajya ku ishuri yo kuko nabyibuka muri icyo kibaye naho imana yangiririye neza na muri cyo bari manabo ibihumbi 300 ndabibona byari biri hehe bakinaga amafilime eh wakinaga amafilime kinaga amafilime kujya mu kiraka kumbe najyaga mu kiraka ya mafaranga ngo tukayasigaho twakinye niba twagiye kugisenya ngo twasigagayo nta nayo dufite noneho amafaranga ndayabona ibihumbi 300 umushinga se nari nkufite nahise njya mu kabari mu gitondo cya kare bebe Mr. Tate amafaranga ashize ibihumbi 300 300 nasigaje mu 17 nagiye mu kabari ku itariki 20 30 nimwe mu ku itariki enye ngo ni missing ngahe umaze iminsi 5 33 nimwe 33 nimwe mvamo ku itariki enye 3 nimwe iya mbere 2 eshatu enye iminsi 5 niyo namazeyo utarata najya mu kabari nkabyuka ajya kurya bakwa mu mama tukabyuka tukajya gukara mu maso nanone tukinywera yego nyine kugeza icyo gihe asigaye 2017 niko nagiye mu rugo ko nabaga muri cya kibahima nibwemutse ko ugomba kuko ngo umukobwa nyine byose cyangwa ngo siko ngo yambajije ngo ariko ngo none ngo yarimutse ariko umugabo wako ariko aho ngo wazi papa papa yarababajije ngo ariko none wa mugore yarimutse nacyo ko gukora n'umugore yari nari merewe kandi numva nyamara mfite gushuka akaguha n'ibintu ushingiraho werekana ko wagowe uri umuntu w'indushyi akaguha ibintu ushingiraho werekana ko urugo rwawe urimo ari rubi umugabo yakunaniramo mpamvu sinda kandi nyuma niwe wamunaniye urumva abantu abagore barihangana ariko n'abagabo bihangana nibyo impande zombi yego hari umugabo wihanganira umugore hari umugore wihanganira umugabo kandi ikintu naje gusanga urugo rwubakwa no kwihangana nibyo utihangana izi ngo tubamo ntago wazishobora nibibaho kandi agomba kuva mu umwe umwe uya mbere ukihangana ukorohera mugenzi wawe uraje gusanga nibura aho tubikubitanyije uko ari bibiri yameneka ngaho ibaze nawe ariko gikubitane kuri plastique ntago biri bumeneke kuko kimwe kiroroshye kindi kirere nuko zigomba kubakwa kuko umwe agomba guca bugufi nageze aho ku itariki enye natashye sanga afite 2017 nibwo nahamagaye mukuru wanjye icyo shuro inzoga zimaze kugushiramo eh zimaze kugabana ko ndamuhamagara ndamwana rero reka nkubwire naje gusanga afite ikibazo ati kiye kibazo ati kiye kibazo ari saa imana burya yari yageze shushu yageze imana igigira isaha yayo
handi bose bavugaga ngo ntabo yashobora kuzireka atubyarange ntiyanazireka bakiraga itekereka ukatuhamya kutabishobora handi Imana ibona ko batanye vuga ko byabintu bitashoboka nibizi kigaragaza ko byabintu bishoboka igifata bidashoboka ikabigira ibishoboka byo nukuriyo Imana igibikora none irangije shawo muzi ravuga ngiyewe mfite ikibazo ndashaka ko ushaka umuntu unterekerera ababazimu أنا أقول لك uzabirek ndamukupa uramukupa garakeye bumaze gucya mitamubwirani rero ngiye guhamagara tutangara rw'amaboko ndamuhamagara mpamagara tutangara rw'amaboko bari umugore we nitagwa n'umugore we umugore arambira ati ni ku gisozi niki nisaba nta kibazo ati nanga ati ni 15 kandi ifite 17 ndavuga nti rero ose ku ishuri ry'umwana ko bari kumwirukana agomba gususha ndimo 23 naragiye cyaze bigeze muri 300 ro Naise fati ya mbere urumva ko hari kurenye hari kwa gatandatu. Kureshano hari ku cyumweru. Kureshesha atari ku wa mbere. Sinyambyibagerwa ko namateka. Amateka di. Narazindutse njya kwishyura ryo umwana mu cyahafi. Ndagenda tuvugana nabo bya 15. Bya 2 nari mfite nari ndi gukureba kabari ntarajyamo ndi buhite nimanukiramo. Utiki 2. Ndahita njyayo. Kumbe isaha y'Imana yageze. Naragenda turavuga namitamanuka hari ku wa mbere. Ngeze hari amukayira uranari akayira akajya kuri ku rusengero nakajya muri marato numva ndi kuhatwa no kujya ku rusengero ariko sinanzi iko basenga bitafata telefone mpamagara mama w'inshuti yanjye numva bimatirije kujyayo ndamuvugisha maze kumuvugisha arambye ati baracyasenga ndagenda njye ku rusengero ndambwa ngeze ati sa bihe byiza ngera ku rusengero suhuza abantu baho mwaramutse nasanze abagabo batatu bicaye bicaho ngo ku rusengero muryango aramutse nose kujya mu ninjira mu rusengero bisaba iki oya Nazo kwishya musengera cyo musengera musengera bisaba iki Yesu we bararebanye bose bararema no cyo baraseka nguje gusenga ngo yingwinjira burani bavuze bati uyu none waturumbutse he utazi no kurusengera icyo bisaba kwinjira wari mu kinya se nabwo reka kane rero heruka kurenye ntago heruka ureshano sinanyweye no kureshesha to munsi ugiyemo kuri reshesha to nyine yego wari wasinzira kunywa kurenye urira urira utazi no mwatura umuntu ndavugana ndarushye ndananiwe bimeze gutya gutya ndamubwira je rambye ati rero ati satani ajyangwa kwicana n'ikintu utwana kwawe atako guhera uyu munsi Yesu ni soko imara inyota ntabwo uzongera kugira inyota y'inzoga guhera uyu munsi ubwo ageze mu nzima ntugipfuye rero ndashima na kuva kuri uwo munsi kugeza ku mutana arongera gutekereza n'inzoga yego sinya nyitekereza dushaka guhera uwo munsi kitarekeshesha tukugeza umunsi yo sinya nzitekereza muri 2021 muri 2022 2022 mu kwa gatandatu ku itariki 6 yego Yesu we ndashima Imana rero yandokoye ikankura aranu habi narindi mu rwobo rubi cyane none nibaze kutekereza kuzica abana bawe nawo gapfa ubu nibwo nyanekereza ko nari no kugenda nkabanaga muri nyabarongo nibyo banazemo njye wenda baramfashe abana bagiye bapfuye nkaba ndi mageragere nitwa ko nishe nabana bawe Yesu we ubwo shitani ari mubi ni mubi cyane urumva ko arugeze kuri rwego ngo ngiye kujya kwiyahura byari bigeze nyine ku kindi kintu ngo mbabaze umugabo ni wacu bababaze bankoze iki nta muntu umwe agize kina gutwara ahubwo ni njye munyamafuti ahubwo reza satani kumarezo yuko ari abanyamafuti bahubwo bari babibanyanga yewe shitani ni mubi shamana yo yaba uguhera icyo gihe ku itariki 20 itariki 6 uzukwa gatandatu 2022 kugeze mu munota nduma mushima Imana kuva n'icyo gihe nibwo nabana amaso yanjye mbese muri yobo 2028 yaravuga ngo
kuva mu byaha niko kujijuka kuba uwiteka nibwo bwenge kuva icyo gero nahise njijuka n'ubwenge buraza ubu nyine nirwo nahise menya ko ndi umumama mu rugo ngomba kwita ku bana banjye n'urugo rwanjye kuva icyo gihe ubwo urumva ko n'imyaka ibiri igiye kuzura ejo mu kwa gatandatu ngo zamaze imyaka ibiri nibwo zavuga ngo ndi umumama ubu nibwo mbona ko ndi umumama Baba Yesu menya mwana kineye kurya menya nyine ubwo nyine no ngaho nyumvira mbabarira umbwira uwo munsi uvuyeyo mvuyeyo rero umva ko umugabo yahise abimenya amakuru biru yarabyanyanyagiye ngo cyambere na amakuru asaze yabimenye urumva gusa nari nyimutekera yarakinyize yavuga ati wenda cyacyo rwaza nagishuka kindoge naraje ro ndahaha yamagiposho manuka rutuno muri maraton nditayira nageze ku muhanda neza akavira moteri masanga arahagaze na marume bitanye na ndababwira nti se ko abuze igiceri ryari ry'itanu ariko ufite desa burasenkane wampaye igiceri nyasaba marume wahita ambwira ngo reka ngiye kubera kimereza yari yahashye amafateretsa bitambabwira nti murakoze ndigendera ati garuka hano ati zamukara naye amafi ariko kuri cyo bavuze ngo turabona ikimenyetso cy'ibyiza ndi ko bakubwiye mwese mwamaze mwasenze umunsi ku wa mbere cyumba cyo ku wa mbere kumenya mabi cyumba kiryoshye ndakigukumbuje nubona akanyo zanyarukireyo batari ati murabona ikimenyetso cy'ibyiza ubwo rero yahise ndazamukana ngeze mu rugo nacana nihatirishu yanjye nagiye kwitekera abaraje ngo ariko ngo wakishijwe nti nakishijwe aha ngo tuzarebe ngo ubu nuzasubira kunywa ntabwo nzasubirayo rwose ngo none nibakishijwe ngateka dusangire cya kimenyetso cy'ibyiza baratetse turasangira muri ayo mezi yose yarashize turasangiye none hari no kurya mu nzu atuma umwana ngo ngera ubwire mama ze mubwire yazi yanjye nogera nyinshiro nyuma y'igihe kirekire ati cara hariya ati najya ngo urebe amakuru televiziyo naherukaga ryari nicara nuko ubuzima butangira gutyo turongera tuba bamwe murongera muraganira turaganira ariko nyine ntabwo yabyemeye ko nagumye mu kibahimara kivuyemo maze nk'amezi atatu nyijijwe warakomeje n'ubundi nyibamo ariko nkajya neka ugateka ukaza kureba amakuru kinjira cyane hasubira iwanjye nkarya hamwe hasubira mu nzu ageza buri mwana azati se nubwo yari amaze wenda kubona ko amezi atatu ashize kandi ari ibintu byari bitashoboka aravuga ati none se mbasubize mu nzu niba ubishaka atabona ngo mugira mu cyumba atugera nta kibazo mfa nishe buraze ni mpanda mwisho ushimwe kuba nongeye kwinjira mu rugo rwanjye ari ibintu bikomeye nibyo abikomeye kugira urugo rwawe ni urw'agaciro uko ruri kose rube rwiza mu rwawe kuba ruba umugabo wawe nawe ukarubamo byonyine ni icyubahiro kuko rwa rwo numara kurusohokamo cyangwa umugabo wawe akabona biranze akajya hanze ni ukuri zavutaye agaciro uba hagataye ukagera kubera umugabo nkaho nyine n'ubundi wari urumva niba mama nawe atandukanye buri wese n'ubundi ari mu cyumba ndashima Imana ko nabatijwe naragiye mu itafata umwanzuro 2023 navuze ni Imana isengesho nasenze utangira ndashaka gukizwa nka maramaza direde ndwara se mfata umwanzuro kuzikuraho ntangira kwiga ndabatizwa nabatijwe mu kwa gatanu ku mwaka ushize uwo munsi nabatijwe naciye iminsi ibiri nsubira no mu cyumba cyanjye araguhamagara ati mbuye no akijijwe yego icyo gihe twe nakijijwe yankore umunsi mukuru ntazi ego amashazi inkoko ego mana yanjye ababyeyi dusenga no ku rusengero baramerekeza tukajya turishanya tugatamikana we ego ko nukuri rwaragarutse uwo munsi nukuri mana igihindura amateka igahindura umuntu amateka nukuri mana we kagukura muri ya shusho bakubonagamo kakwambika indi shusho ndashimana uko mbona ndi umugore ubukeye nari narabaye nk'ikintu ntazi ubwoko bwacyo nari nteye ubwoba byose biturumbutse umusinzi yesu umwami ndashima imana rero kuva icyo gihe kugeza uyu munota ni ukuri ndashima imana yo mu ijuru kandi nkanamusabira buri gihe ijuru imana izamuha ijuru byonyine zari bicyo kintu cy'uko yanyihanganiye cyonyine yirengagiza ibindi byose akora imubabarire nyine yakwereye imbuto yanyereye imbuto andira n'abana ni ukura mvuga ngo turakijijwe hari umurokore utabyihanganira kandi aba mu nzu y'imana cyane ariko ibyo ntabwo abasha kubyihangana mvuga ngo ngero ni umurokore imana imuha umugisha ni ukuri umurokore pe yababa we none se umaze gukizwa urumva ubaye mama mwiza none ubashije kugira umwanya wo kwita ku bana no kumenya iby'urugo rwa do kumenya urugo ko rugo rubaho ubibutse ko none urugo ruhari icyo gihe abana bo bakubwiye ngo iki Donc wasanze abana barakomeretse bingana iki wasanze yewe Rosa we bari barakomeretse biteye ubwoba ariko ku buryo umukobwa wanjye we ubu ngubu umubonye ntabwo amumenye yagiye arananuka bagati
ajya ambwira ati mama ati kuko icyo kibamo cyabaga midirishya atuzi ko nanjye ntasinziraga ati utabaga guhari nago naryamaga ati kunezi ko abantu basigaye bica abantu kuma ngo bataye muri nyabugogo ati kumva imirambo bayitoraga ati baganze ko bari bukwice ati none naryamaga to nakuva n'umuntu uvugisha ndo nkava ni mama baramwishye ati ni mama upfuye yarahangayitse afite ikibazo abana bari bafite ibibazo biteye ubwoba ubu rero nashimye imana ko bari ku murongo nabo bundi kugereza kujyana mu nzu y'Imana bari gusenga umwe ari kwiga yiga inyanza ambwira ko ubungo yagiye muri worship team n'umuhungu uwo mukobwa nawe ageza nawe ari gusenga n'ubu wundi mukuru bose barasenga ubu bose bimeze neza nashimye imana yo mu ijuru iri kubigenza neza iri mu kazi iri mu kazi bambe barabyibushye bameze neza ejo mundi baherutse kumubeshya kuri bonane muri umuna musaza yari ahari nyine araza arambwa ati mbega mama atuzi ko buriya bumitsi ngari wubwiminuje musishire yese reva gutya ati ke nibyo ntago mama yabinkora ati mama ni yabinkora ke ati vugisha ukuri ndambwa nti yikubeshya yo yikubeshya nyine wahise ubona aha hamutse yubuje ko ngiye gusubira ku nzoga ati nicyo kintu cy'ambere cyambabaza mu buzima uzisubiyemo hari rwose kuri n'undasenga imana izamfashe nkomeze inzira ntanye sinzasubira inyuma ko dusobojwa byose na cyane Kristo duha imbaraga kandi iyo usabye imana ikinira kiguha icyo kintu namaze kubona iyo usenze uri mu mwuka utabeshya imana nayo ntikubeshya n'ukuri yego iguha ibyo yifuzaho byose ko nawe uri gukora ibyo yifuza turagerageza turacyari iminsi dufite igihe mu ntambara ariko natwe turagerageza kandi buryo iyo washyizeho imihati no kugerageza imana nayo ibibona watsinzwe ariko ntabwo utagize wagerageje ayiwe wabasabye imbabazi iyo waje kubitaza nicyo gihe mbatizwa nari narazibasabye ariko mbatizwa nazibasabiye mu ruhame n'abantu bose bahari ndambwa ni mugabo wanjye wongera mbabarire na bene wa mama we musaba imbabazi mama we n'umudiyakoni narasindaga sasaba nkamuhamagara namuhamba wabara gusenda ugahabagara wabagara mabukwe ubwo rukuru umuhungu wari ikigo rya nyingiranye yarageze meta yarabigeje ati nende gapfuka mbere y'igitanda nka gusengera mwira mana mana ati uko nageze nkabona umwana ngeze yahura kubera umugore yo ariko ndashima imana ko mabukwe yarakishijwe yabari nk'abakecuru badakishijwe abambwira ati rukana umugegera yari kuza kananyisohorera yari kuza agapakira ibikapu byawe ariko disi ndashima imana n'ukuri ko yarambaye mabuka ukishijwe baramubanye bose nkabahamagara ubwo nasinyaga nabo hari igihe baje baje mu rubanza kandi nanjye bagiye kubazana arara mu gasozi mitono nkazindukirayo umuze mu nyure kuko yanyingiranye mu mumbarize impamvu anyingirana baza bagasanga bya birego n'ibya bindi by'ubushize ibirego byahoraga ari bimwe bimwe nta cyahindukaga ni inzoga nabo zasubira mu kabari ni icyo cyari ikibazo wagerayo bose bakarebana bakarebana nyiraho ati mubabarire bagamye ntako ntako baravuga ngo senya cyangwa iki hakunda shimana ko nabo badukumba kumye muri urwo rugo ntihagire umushyiramo politike ati mwirukane nabo bakamfasha ndabyo ndabishimira imana ibyo bintu byose wavuga ni ikintu cyerekana ukuntu ibyo byari mu mugambi ibyo byari mu mugambi w'imana birashoboka yuko nyine hari kuba n'ikindi cya cyane abo bantu bose umva ntabwo nari nkunditse ntawe n'abaturage none isoni nashyiraga se hari uwavugaga namenya ko yamvuze nanywaga abiri ubundi tukabonana kansobanura neza ukuntu mbunza mu bugambo bwe bumva bose barazi ko nshyira isoni ariko ndashima imana ko aho nka se wose atabatisha nyanyarakijijwe nibo bantangiriwe no kurusanya nibo banangiye ubuhamya none no kurusanya isuku umugabo wari watanze ubuhamya nibo babwiye ati yarakijijwe nibo bagiye ati nanjye ahubwo ati mfite ubushobozi namugurira n'imodoka yo uzi ukuntu angana yarabyibushye ameze neza nyine umugabo ushima imana yirirwa anezerewe yego norese arataka avuga ati umugore ari mu rugo ibintu byose byatunganye abana batashye basanga mama mu rugo nawe aratashye asanga ibintu byose bimeze neza mu rugo ntabwo ari bujye mu nkono noneho uvuye mu kazi wiriwe ukoresha ubwonko kugira ngo ubone igitunga umuryango uraje ugiye kwitegura bya bindi by'umuryango niwo biteguye ese undi ubwo watahaga byagendaga bite isuka rye yabyutsaga akanama ibiryo ati byo kuri ati mu mushyira ibiryo yagutekeye bakandana mu kibahe yagutekeye agafiriti n'akanyama we maze iminsi ibiri ntarata ariko reka mubwiye ni ukuri ko imana umugabo wawe wose nzi tukire kuzamura uzi ko birenze urugero ariko rero hari igihe bizangirira neza ni ukuri nanjye ikamfasha ikaneturura ni ukuri ku imana nkagira icyo mbona zamuha akado mwese nzabatumira ni ukuri ku imana kuko akwiriye igihembo nyine cya kindi kirenze urugero zakigura
none se kamaze tabu niba urumva abagabo nti wabagegamo wari umwera gukisindira bako urumva ko umugabo yabagazaho naraye kuri uwo mugore yego nawe urumva yamenya ko njya no mubagabo ntago ashanaga ariko ibyihangane ntago ariko byihangane cyo koza mwe ariko aho kagenwa gashaka ko ka niko kandengeye akabwo ati ni umusizi ariko kandengeye kandi ubwo nasinze buryo no musazi ngo atinya nyine kandi ngo aranasarakagwa ku ijambo icyo cyo nagitekerejeho ndavuga nti ntajya ndara kuri uyu mugore azajya yumva ko arandana naraye uko nasinda kose tuzadutana n'uyu mugore buryo nakenshi nagira ngo nimwendeza zatumaga mugure na mugura kugira ngo mbone icyuma ntibagigirana ntibagigirana kubona aho nshyira isindwe ryanjye bigatuma muhamagara n'igihe baga yaryamye nijoro nivire nk'ahandi hantu wowe nako kuri rabyeri impuhwe za saa tanu nawe dore ko yakundaga inzoga ko bakemera akabyuka akabyuka atera icupa se ndeburira atariwe narase baba gatagufungiranye utashye ku mugabo izo gahunda gahunda zanyu z'abashakanye zarabaga usubwo umugore ukimufata ahubwo se ahubwo wanamwi ahubwo se uwo mugore urumva mugabo yari akimukeneye wenda ntiyanyirukana gahunda nawe yari yamaze kunzinuka aho te kigo ryo kiriwe iyo ngiyo nikisha ntabyo ntabyo kwaneza aravuga ati yesu umugore nagende byiza cyangwa se kubera abana ariko nta yandi gahunda afitanye na bo ntayo rwose bigera igihe urumva nyine icyo gihe wagiriye ndo kugera mu kibahima n'ubundi arabuze uri aho ngaho ndindiri uri mu mandazi ndindende inzererezi yibuge babawe ayewe nasaba umugabo yari afite umugore ntabwo wamunyweraga ngo uze umutuke niyo mpamvu yafashe umwanzuro wo kujya asakinga asaha mu gitondo nyine zashizemo ubwenge bwagiye ku gihe ya gahunda sinyizane uratangaza na za gahunda yeyeyeye akamubaza aho gahana ajya ni gute ukweza abiri atatu mbwira nyine nsobanurira ikijya imbere yakwirukanye hano n'ubundi yafashe umwanzuro avuga ati ngiye gusenge muhunga noneho n'ikiba cyanasize ntabwo uzongera gukingura kubera araga ijoro agomba kunsobanurira ni gute ni gute usa n'andi nzanga itazi ibintu icyumweru bibiri ukwezi abiri atatu ubwo ni igicucu sobanurira ahubwo gusa ndasobanuza mfite ingingo indengera yo gusobanuza ndahari se ndahaba mu buzima imana ni nziza cyane kuri imana ni nziza iradukunda iradukunda mu bibi bwacu ikunda abanyabyaha pe imana ni nziza kandi nuko ubwo umaze gukizwa ibintu byose urabiretse urabihagaritse abantu basabye imbabazi umugabo usabye imbabazi ku rusengero barabyemeye abavandimwe abantu bose barakurikiye ku muntu ukiri muri ibyo bintu jami umuntu ukiri mu businzi cyangwa se ufite ikindi kigeragezo nabwo kimukomere gishobora kuba atari mu businzi wenda ari mu busambanyi wenda ari mu ari mu mata hari ibintu byinshi cyane wenda umuntu ushobora kumuha iyi si ifite n'ibintu byinshi cyane kandi biturushya birushya umubiri bikarushya umutima nibyo kandi akenshi uwo mwana tugacira abantu urubanza utazi ikimutera ibyo bintu abantu bashobora kuba baraguciraga urubanza batazi impamvu yanjye mu by'ukuri nawe ubwawe nta niyuzi neza urayizi ariko ndayizi ariko ntabwo yari impamvu ugituma njya muri bibiri kuko siwe wari uwa mbere ntabwo ari uwa mbere cyane byari ibintu biriho bisanzwe ariko satani nyine akureka ko ari yangingwe kurengera ariyo akumva akakwemeza yuko ahubwo uri n'umusazi yego rero urumva ibyo ni maze kubigira ibyo bintu byose maze kubona inyungu zo gukizwa inyungu zo kureka ayo mayoga umuntu uri muri ibyo bintu ni cyo kintu wamubwira ikintu namubwira rero uko inama namugira atari agasaza cy'agakecuru inzoga iyo dufite ibibazo turazinywa tukumva yuko ibibazo bishize kandi nyuma burya niba bishize ahubwo uba uri gukareye ibindi burya wowe ukibwira ngo uri gukemura ibibazo ahubwo uri kubitera kuko niba uryamye ziragushiramo wazinyweye wabyibagiwe ntabwo byashize ziragushiramo wongere noneho ubitangire bushyashya kuko urasanga noneho ahubwo ufite n'amadeni yo mu kabari uzi ko ari igihe natahaga nkatinga nakuvuga umuntu ukomeze kuri porutaye nkabagarame ntimukingure umuntu wese ushaka amubwira ko ntahari
aho narayancitse mu kabari numva ko bari buze kunshaka mu rugo ushaka mu rugo akomanga gusa ngo akanye mu kibazo ahubwo nabaga nteje ikindi nkajya no guhindura amayira yego kubera ibyo ntago rero ntago inzoga zikemura ibibazo gusa nyine ubirimo bawumva ko ari zo zabikemura ariko ndagira ngo utangarise ko tazo zikemura ibibazo nukuri ikintu cyambaye kemura ibibazo ushaka kubura umusambanye ushaka kubura umusinzi ntago imana izakwirukana ngo nuko yagiye imbere gerageza byibuze muri bya bintu bya gukora nuko urugye mu nzu y'Imana usake n'abana bagusengera bagusengere cyane batagusengera rya mu nzu wowe ubwira Imana uti Imana fite ikibazo kiniki unemere ko ufite ikibazo ukiyibwire cyose ubimanuke byose ibazo ufite imbere yayo nuko uri bikureba kandi bibyumva yego unabwira uti ikintu cyananiye kukireka nuko Imana izagushoboza ukireke kuko Imana iratije muri Imana atubwiye ngo tera intambwe imwe gusa 99 izayitera izazitera nuko uri kugirire neza kuko Imana yamvanye muri buri businzi rero nibire ndakubwira niba njye kukubwira ukuntu nagiye kwiteza seru munasinzi ushaka ikize kugira ngo umugabo atankubita naheranye umuriro nagiye kugura umuriro saa 10 nimwe abashiranye nkatahasasa bazijoro Hawa nasindi utaye mutajya kwa mugana wagana mu ntero serum bashaka umuntu akajya kuvuga yuko narembye wicya kwa muganga hanera serum nyine mure so baye gute bazi babona urugwaye nase ariko yarabiyobewe se aho satanu kwa korora muzi nari musobanuye mbuga ko ndi mwishyire serum yiwe arayishomba yi ndakwinginze sinari cyo imana arayishomba ahubwo se kuyo umugabo arangije araza abaje kuvuga ko narembye araza noneho ari ikintu butazi umusinzi yiha uguvuze ko warwaye inzoga uturukara ku muryango zagutanze yageze mu cyumba cy'irwarira umugore arwaye umurwaza we ni umusinzi yasinze n'umurwayi ni umusinzi ikiravuze aravuga ati mumbarire mukure mu isarumu mutaneza abazima muri bazima mwasize munyure hano niko yubwiye bankubise mu masizoni uma episode yaragwaye iki uyu munsi ejo ejo karuhuka te no kugikina n'ubwenge bwanjye atugeze kure ku nyine ariko wari umusinzi wo muhanga umusirimo ahubwo kuri bazifaki ibaze gutekereza kujya kwa muganga nese nyaratekereza n'umuga ari cyo kiri bundengere ariko abaturutse hari abayaho inzoga nizo zandaburije nibagiye kugenda nari yo rubite cyangwa magi ngenda gutyo gusa nimvuga nyine naza akabona serumu ari bwikanga atari buryo mu byo kumva kumva inzoga sha none cyacyumva bakuryamisha muri wenyine kirafunze zose zagiye bajyana ni mu rwina niho none bataruri bataruri yinjira kwa ako mugaka rero ni nakigenda ariko yumvaga yuko baba ho niyo mpamvu niyo mpamvu ahantu hose haba ibintu bitandukanye kandi bitari byiza swanje we ako mana yanjye none se jami ubundi abagabo wabashobozaga iki kugira ngo wambwe ntibakumenyere kuko urumva wasinze uri kubacereza baranagukunda yuko baryohereza inzoga yego wabashobozaga iki kugira ngo nyine n'abandi bantu babyibajije ibyo bintu kuko wambwe nicyo kintu hari umuntu ushaka kuvuga atarabeshye nge rero nagiraga amahane cyo cyari icyambere none amara gushyiramo icupa ryanjye nkagendana n'umbwira ibintu bizima umuntu umbwira amafoto tukabonana ntago nkanyisha ngo wanguriye ko nagose nakugoboyoga nanjye nabwigurira nabubwa ko ngiye nero amakesa biri nkatereka rutangangisha ububyeri butanu nguriye uzane kurinya ho ya nako byavagamo nawe nara muri turaga yanguri ariho nakubise yanguriye muta muri borodire umugabo munyakabanda namutereye umufuka umufuka pyo yateruwe nagamo uti amusinzi yafite afite confidence afite n'imbaraga kandi utasinze cyane kandi sinajyaga ngo ngewe yamakese yanjye bina yamaraga agenda ngo wowe wanywe yatanu ugasinda kunduye ukagenda ni nacyo kintu bankundiraga abagabo bavuga ngo shango wasangiye nyanya nyanya ni umugabo mu bagabo ngo ntajya asinda nk'abagore njya n'abagore basinda bakarira ntago nariraga bakanisha bagarira bagatajya bakarira bakibazo byabo bakibazo byabo ariko ngiye hanigiye narabafuhiraga abagabo bakatarabanje nabo natangiye gutweta abagore nkata baganiye mva we niba muhaze mutahe mujye kuryama n'abagore banyu barabategereje bababuze ibintu byo kwikatisha ara ku ruhande hoye hanyuma nasanze yakase ku ruhande ari muri gahunda zitari nziza nicyo kintu nakubwiraga cyo twasidarashe cya kimeze utesesha abagabo we nabuhaye inshyi wakubise ndeze umugabo cyangwa umugore bose nabahaye ndababwira wakiki namututse namwani ko nakuguriye
nakuguriye kugira ngo ujye muri ibi ngibi kucyumwa bimanuka aho hano Ibibazo buryo abantu banywa mu buryo butandukanye ro hari abagabo ngo banywa zifite andi zimanukira hari n'abagore banywa nabo zifite andi zimanukira abo ro barayagara ubwo rero yagaye gutyo bakubonye ko ziri kujya ahandi hantu naho ndi nawe wahuye naho ndi nawe imanuka ijya ahandi hantu ngo mpita mubihuzanye ukwanye mufite uko mubihuza rero njye ntabwo byavagamo wowe byabwubagaho bikumana njye byari icupa n'ukuri kw'Imana mu ijuru nta bindi ko nagiraga amahane none namaraga nuko nkata mbyumva ngo mbyangiye rimwe ukabye kugeza iwawe eh nkabyanga akabye kugeza iwawe aho biribuze kubaza nuko niberaga nuko biberaga shamana yanjye ubwo rasha nukuri abantu n'imana bagira niyo ngiyo nibegere inzu y'Imana cy'abantu basenga babafashe nukuri yego uragenda ukamuzamura imbere y'Imana kandi nawe ugari guri isengera Uvuge ngo ndatinya kujya imbere ko nakoze ibi. Wabikoze Imana yanga icyara ko nagwa ngo umunyabyaha. Kandi Yesu yaje gupfira icyo abarwayi ntabwo yaje gupfira abazima. Nose muganga avura abantu bazima, avura abarwayi. Genda umujye imbere upfukamuye ubwire uti Imana yanjye. Ibi unutinye nta muntu muri kumwe. Ngo uramwaturaje asiye kukuvuga. Bivuguye ibiyibwire neza ubitondororoke ku murongo. Urangize n'ukuri ragufasha. Twebwe aba babareba n'iki watubwira. Aba bareba hari abantu bareba abantu nkuko nange banshiraga urubanza agahita avuga ati uri yaragenda agasinda buriya aba yaraye mu bagabo ntago yabagasaho naraye yego akavuga ati uri ya numusinzi nuko uri umuntu wese hari uzabona ari umuntu uyisaza akanwiza akasara akakubita abana akagira ati yego buriya ntuzamukira ubanza guzamwegere umuganirize nicyo umuntu abakiriye nicyo kintu cyambere yego uwo muntu ubona umeze gutyo wikwihutira kumucira urubanza ahubwo mwegere umuganirize mucunga atanyweye yego ari muzima uje numwegere yego ubwire uti bite bya makuru ko bimeze gutya n'ukubera iki gitumubera kuriya n'iki azakubwira nabona wamwegereye watinyuka mwegere ukamubaza mu bugwa neza nuko azakubwira ikibazo afite kandi akikubwiriza abasha kumufasha wowe rero icyo kintu nicyo wabuze nge nicyo nabuze kuko nabambonaga bose bakiraga urubanza no mu rugo bose bakanuka n'umbonye wese akanuka ntanyegere ngo ambaze ikibazo mfite cyane nakimubwira basi acyumve none nange nkagira nkumva nta n'umuntu ngomba kugira ikibazo cyane kuko nungibye ntacyumva ahubwo mfatira muri yashusho y'ubusinzi kandi nuko kandi sinzi kuvuga ikibazo ntasinze wagomba kwanza kwicara nagomba kubaza nka caginga telefone yakuzura batiri mbona ari 100% nkajya gusobanurira ikibazo kandi utanabyumva neza ubwo nkafata urwanya kandi mutasangiye tutasangiye ariko mana yamwe wenda nanagusanze mu rugo wasabye imbabazi abantu ntiwarushye narabasabye ntago bari benshi ntago bari benshi bo muri karitsiye narabirindaga bo keza twasangiraga bose nababwiye kare ngiye buryo hari ukuntu nari inteye iyo nanywaga tugashwana mu gitondo zinshizemo ntago nagiraga amaro ntarakubona ngo ngusabe imbabazi yego umutima wahoraga nshya n'ubu nikomeze iyo tugiranye ikibazo ngomba kugushaka tukakirangiza mu mahoro nikomeze yego nicyo rero cyamfashaga bo twahitaga tubirangiza none abo mu rugo nabo twajyanaga ibibazo ngahita mbasaba imbabazi niyo mpamvu n'umugabo nahoraga mupfukamye imbere musaba imbabazi ariko kwa kundi inzoga udashaka kuzirekesha Imana itakurengeye ntabwo Imana itakurengeye nawe wakurengera Imana rero itakurengeye narabwira nkambwa n'imbabarira akambabarira ariko ejo kubera zanege nke zanjye nkasubirayo ariko nkasubira n'ubu ndatari ubushake n'ubu narangiza nkumva birambabaje ni muri ubwo buryo rero ariko hamwe n'Imana turiya mu mutima Imana irebaho tutareba ireba umutima wanjye cyane ikareba koko nibyo nimafite kuvuga ngo birambabaza Imana iba yamaze kubibona yego niho rero iheriza kugutabara kuvuga ati umwana wanjye nubwo abikora birabona ko ntabwo bimunezeza nubwo arabikoze arababaye n'ukuri hera aho ngaho yego this ya kandi Imana iradukunda iradukunda nta muntu yanga n'umwe noho ndujye uburi mu bibazo kibaza ngo ariko ngo Imana yagiye hirahari wari kubona muri iki gihe Imana ibikwi ngo ejo nzagutabara Nicyanza gutabara wowe umva ko ari umunsi ariko Imana ngo umunsi umwe aryuhanye n'iminsi iki igihumbi ku umukorera ubwo wa munsi wayo rubu utaragera utaragera ubwo ni ya myaka igihumbi rwo kuba kwica gute bisaba kwihangana ugategereza gusa nawe ugagumya ugatitiriza kuko uzaba umwana yari gukwaka ikintu buri munsi mama cyacu ni wakinzaniye ugira kuvuta induru ye ntago nyekeneye reka nkimushye kagira ukakigura nawe rero nitetiriza Imana uyibwira ikibazo ufite ukuri zakumva kandi zakugira Amen. Oh, Jamie, nukuri urakoze cyane Imana iguha umugisha. Njye ubuhamya bwawe ntago mbuhaga, kubera yuko burase harimo inyigisho nyinshi. Ubu tubwira nyine muri blog zawe duseka tugira gute, ariko nanone harimo inyigisho ikomeye cyane. Ntago ushobora kumva, njye narabikubwiye nk'uguhamagara, nakubwiye nti
ugeze hari ahantu ho kuvuga ukuntu wagiye mu rusengero nyine uko kuntu wakijijwe kuntu sinzi ukuntu hanezeza haranezeza nyine nkumva birenze gutekereza umuntu w'umubyeyi ufite abana utitayeho utagira gute twese batwacira urubanza kuri ya mugore buri afite ubwenge buri ntabwo nyine tuzi ibintu umuntu arwana nabyo mutima we ntabwo tuzi ntabwo tuzi ntabwo tuzi ntabwo tuzi mu byukuri bishobora kuba impamvu afite idafata itari iremereye cyane kurusha icyo kintu arimo arakora ariko nyine niko ameze niko ameze kuri we iyo mpamvu irakomeye kuri we irakomeye kuri we irakomeye Imana yarakoze yo kabyara Imana yarakoze yakugiriye neza yarakoze Imana ndayishima ibyumva irahera n'ubu ndayishimiye yarakoze yanguye ahantu habi mu rwobo bambi ariwo kurimbuka ariwo kurimbuka imvana ahantu habi iranyoza irantunganya ingira uwo ndiwe kugeza kuri isa uyu munsi aguhaye agaciro ufite agaciro muri kastile yagutabariye mu rugo urugo rwawe rwabo basigaye bicara bagahita babanekerezaho na nahari bati nyamara barajyamira atubera umujyanama mudugudu hahandi wasebeye ariko nuno bakabona ko wahindutse burya Imana yiduhinduye iduhindurira rimwe kandi niba nacijijwe kumva ko uhindutse hinduka ku buryo uhera guhindukira mu rugo iwawe nibyo iwawe babone ko wahindutse abaturanyi babone ko wahindutse karitsi babone ko wahindutse gusa ntihinduka umuntu wese akajya yibaza ngo sebagira niwe wa wundi wakijijwe warokotse birarokotse hinduka uhindukirira aho utuye babibone ko wahindutse bizagira umumaro kuko umuntu wakubonaga umeze kwakunda akabona wese azabona ko hari Imana igikora imirimo n'ibitangaza nawe ayizere nubwo naganirije nimugora ndamuganiriza ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ambwira ibyo mu rugo ndamuganiriro bigeze gutyo we senga cyane musengera Imana igihindura imitima nta mutima ushaka kudanira Imana uwo mugabo akajya mu nzira ibintu byose akabireka akasa akagucira bugufi akagusemba bazi tujya tuba mu rwamya bwishi tweze ubona ku rusengero n'ubu kwebuka imyaka 40 ingahe kandi Imana ikabigenza neza wese Imana uyisenge gusa nta bindi wow urakoze cyane Jamie Imana iguhe umugisha wakoze cyane kubwo umwanya mwiza waduhaye wakoze kubwo ubuhamya bwawe udusangije bw'urugendo rutari rworoshye ariko Imana ikarukurindiramo ikarusoza neza mu byukuri nacyo kintu cyatumye ngiye nifuza kugutumira kugira ngo kuko ndabizwara abandi bantu bafite ibintu bibagoye bibaremereye nawe yagiyemo byamunaniye neza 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 kubyivanamo ariko nyine kubw'urukundo rw'Imana ikagutabara ikagukuramo nawe wenda bikigoye ushaka kutabasha kubona imbaraga zo gusenga cyane ariko ushaka kubwira Imana uti Imana iki kintu zaba ni umuntu ege nyeya zacu Imana irabibona irabibona ariko ikabona byivuze ko ufite iyo nyota biramwe ngo ugende uko imbaraga zawe zingana yego rero Imana iguhe umugisha ukomeye no kuyumvira ukomereze wambwe ntukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara mbese ntibizigere bihagarara nyagasana azaguhereze izo mbaraga kuko arazitanga uwabishoboye biriya n'ibindi azabona cyamunanira urakoze cyane n'Imana ibahe umugisha amen mwakoze cyane rero namwe twari kumwe mukomeze kugira ibihe byiza nizere ko Jamila hari ikintu mumwigiyeho nizere yuko nawe wowe dushaka kufite ikintu cyakunaniye cyane kikubase hari ikintu ushaka guhindura ushaka mu mbaraga nkeya zawe saba Imana izagufasha kandi uzahinduka mwakoze cyane kubana natwe rero nyagasana barinde kandi akomeza neza ibiti bayayo bye